Okay. mu gakanzu keza cyane k'umutuku, urumva? Yeah, reka nze ndibaze ko ndi gushyiraho ntuza ntibikunde. Ariko bye ndabona byagaragaye. Wowe byagaragaye, yeah, okay. So, okay, byagaragaye. Hari icyo bitwaye so, reka. Ubu turi kuvugana rero. Dufite ibintu byinshi byo kukubaza, ariko nkwibutse ko ubungubu wagiye muri diaspora, ubungubu umeze nk'umuntu winjiye mu gihugu. Ubungubu hano kuri platform mpamvu uraguye ngo ndakwakiriye mbere yuko dutangira. Reka nze nkubwire ko umeze nka za mpunzi ziriya mu Bwongereza zinyuze mu mazi Zikazisanga i Kigali mu Rwanda. zikisanga i Kigali. Ubu turi kuvugana, kuvuga ko spesa ari yawe. Abafaransa bajya bavuga ngo uri sans document, uri sans papier. Ubu ngubu Sima umeze impamvu. wajivuga Uretse gato, amagambo wajivuga amagambo asengeye, cyane cyane ndakubwira uri kuvugana impamvu, banza n'umuntu, wumve. uri Urabona, kuvugana n'umuntu wakubwiye ko ahangana n'abatari iwanyu, urongi urabyibagiwe aka kanya. uretse gato, manza wumve. Nta brutique ufite, urabona hano. Ntabwo ntavuga ngo account yawe aya masaha ashaka nahita mfungiye space kandi uri host. Ngafungura indi sinkuza. Ntabwo byakunze. Urumva? Ntago ngenze guhangana. Ndi kwicara nkiga, ako nanone nkoresha n'akantu ka common sense, nkareba navuga nti byagenda bite, bigenze bite. Ese topiki ko nari kuyibona niwe wayikuyeho, byagenze bite? Ntayo nakuzi ukuntu bayikuraho wowe. Reka Ibyo ntubizi. Okay, sinavuze. twihuta kugira ngo no mu kanya ubu ngubu turi kuvugana, hari abantu benshi bagusabye ijambo, nubwo nanjye ndi kurya lift hano mbere yuko tubazamura. Melody, amakuru y'iminsi. Ntiwayabaza iminsi. Ushobotse yewe, ntawe Urambaza ngo amakuru y'iminsi, bikunde. njyewe ngende kalendari. Uri mu Bwongereza, uri i Kigali. Ndi i Kigali, umva ukamubwire. Nari narinje muri mu hano Bwongereza nafunze tugana i Kigali. kamayi, nari nikokinze, ariko reka nikokingurure twiganirire. Oya, hano ni ibisanzwe, ariko wibuke ko hano, wibuke hano ko ujye umanuka hasi urebe, ujye urebera konte ku bimenyetso bizigize. Urabona nk'aba followers banjye bafite utuntu tw'ubururu, nuza kubona amaka agiye kuba nk'ikigina, urumva? Haraba harimo urwego, ntabwo haraba harimo umuntu. Ariko buriya njyewe ntago ncuruza ibi bintu byanyu, njyewe nicururiza imiziki, wenda nkarenzaho n'agapersonalite, singiye kwakitinga nk'umuntu ntari we, ko sinabishobora. Ariko aho amakuru ibingibi biratangaje, ndi kumva usiga uvuga umwuka ugasohoka, bitandukanye n'ukuntu byari bimeze igihe wari muri Rwanda Day. Amakuru avuga ko Oya, wakoze amakuru avuga ibintu ko byimba. wakoze abortion, birashoboka ko byaba ari byo, aribyo tuza guheraho. Nibyo, Melody. Ngaho munyumvire koko. Nkurambi na se shahu. Natewe nande. Ibi bintu nibyo? Kandi nawe ntushobotse. Oya, ibi bintu nibyo? Ibyo bintu ntabwo ari byo. Ariko abantu bambeshye. Mwihangane, ndatamye, ndi kuvugana n'abantu, nari nibagiwe ko turi benshi. Abantu bambeshyera ibintu byinshi, ntabwo kumbeshyera indabyo ari ibintu birenze. Ariko uko wari ufite uruzinduko rujya muri Etats Unis d'Amerique, uko twakubonye ugenda n'uko twakubonye mu kibuga cy'umupira byari bitandukanye. Inda yari yaravuyeho, byagenze bite? Ni regime, ni gym wagiyemo, byagenze bite kugira ngo wisange umeze kuriya? Ni uwiteka, byagenze gute? Ikintu cya mbere nakubwira kuri ibyo bintu, ubundi inda y'umuntu, impamvu twambara imyenda ni ukugira ngo duhishe ubwambure bwacu. Turashize. Nyirinda ni we ubuyizi. Kandi buri imyenda y'abantu ihishe ibintu byinshi cyane. Impinduka rero zishobora kuba ku mubiri w'umuntu igihe icyo ari cyo cyose. Sine mpamvu iyo bingezeho rero bihita bihinduka ibintu bitangaje cyane, n'abantu bakabitindaho. Niba ari uko wenda namenyekanye, niba si, ntago mbizi. Noneho rero mugakiriya n'impamvu n'uko byagenze. Ntago ibyo bintu ari byo. Mu magambo makeya, icyo mfite gusobanura ni uko atari byo. Ntabwo ari byina, ntayo wakuyemo. Kandi nubwo ikibabaje ni uko rega nkigendana ubonye nakabikoze ikagenda. Karacyariho, ariko nako Karacyariho. kazashira.
ndako kazashira uvuye muri tuba uvuye mu gitaramo mwahishe cyari kimeze nk'inda y'indaro uvuye gukorera mu Bwongereza mutigeze mwamamaza ibyo byose kuri kubiganisha kunda oya osori reka mbivane kunda igitaramo cyari kimeze nka forode ni nka nido zivigoma mwaragihishe tugiye kubona tubona muri gucurangira abaseriveri bira bintu ni ibiki oya uze kugenda urebaga highlight na postinze kuri Instagram igitaramo twakoreye London cyari kirimo abantu kandi barishimye pe hari nk'umuntu uri hano wari uhari ayaza kubivuga byagenze neza nta kibazo na kimwe kigeze kihaba kwebwe twagize ngo turabwo se banyuze Nigeria bari muri rihaso kuko twagiye kubona turi bazasa ni London ariko kuko tuzi ko ibihugu bigenda bigira imijyi yitiranwa na London nko muri Canada ahantu hitwa London kandi ni muri Canada ntabwo ari mu Bwongereza London mwagiyemo ni ibamwe abirabura gusa nta muzungu ubamo ko nta muzungu twigeze tubona mu gitaramo cyawe urumva kubera umubare mwinshi abafana bacu ni abirabura ntabwo dufite abazungu benshi bakunda ibihangano byacu ntabwo urwo rwego nyine ntiturarugeraho kandi njye ntabwo njya nirya ngo niyemere cyane abafana bacu ni abirabura mostly ahubwo bo muri East Africa rero hari hari abagande benshi n'abanyarwanda n'abanyakenya n'abanyenigeriya bakeya igitaramo cyagenze neza kabiri organizer abakora promotion y'ibitaramo ntuvuge ngo nahishe igitaramo ko posta nari postinze kare buriya mu nshingano z'abategura ibitaramo ni nabo bamamaza ni nabo baba bazaho community bashaka n'ahantu iherereye so icyo ntago kingarukaho ngo kibe ikibazo cyanjye njyewe mbimenyesha abafana banjye ndabipostinga narangiza bakabimenya bakitabira bakunda abatankunda bakabyimenyera bakajya wenda nko kureba abandi bahanzi bakunda cyangwa se bakanigira mu tubari nabonye bafite n'amastade bashobora kujya kureba imipira ibintu byo gukora mu mujyi ni byinshi abaje rero nibo bacu kandi niyo haza umubare muto w'abantu buriya kubera ko ari ubwa njye ni ubwa mbere nari ntanamiye mu Bwongereza ni ubwa mbere nari nanagezeyo ubwo rero abafana twabonye ni bariya ariko inshuro nyinshi bishobora guterwa na promotion n'ukuntu yakozwe bibaho uko abaorganizers batamamaza ibitaramo gusa kiriya cyaramamajwe kuko cyaritabiriwe wow ugira gutyo ufata umwana w'igihangano cya Nobuja uragiterura no mu Bwongereza yurira indege umugezayo Nobuja sarema abantu yaremye impano ariko tuveyo ugira gutyo umujugunye iyo bigeragerayo byari igitangaza ariko yaragiye kuririmba yaragiye kugura imyenda y'abana tumutumire byaba ari byiza kurusha kubera ko hari ukuntu buriya se ko ntigeze muhamagaza ko fone nari kumuhamagaza ariyo kubera urumva ibi bintu oya ufite igihe kingana n'amasegonda 60 kuwushobora guhamagaza telefone kandi uri muri space ufite amasegonda 60 ntacyo bitwaye bitandukanye na Instagram wamuhamagara reka muhamagare twumve namuhamagaye kandi ubwo nagiye ngaho usetsa abakiriya dore ndaje Banyarwandakazi aho twabanye reka mbabwire ngo nimuze uyu munsi muvane ivata mu kanwa muze Bruce Melody turamufite agire byinshi asubiza turamufite aze byinshi mwibaza mu kanya turaje dutange ijambo tuzamura abantu mumanike ibiganza ubundi Bruce Melody tumuhate ibibazo murabizi ngiyewe ahantu nerekeye ndakwashondoroketa ariko ntimubimubwire mu kanya turaje twingire kwa shondoroketa ntimubimubwire Bruce Melody ntutinde space iravaho adasobanura ibya keneso nindagwa mutio nonsense mike nakora kubigenda ihangane Melody girugaruke space itavaho aka kajambo ako ka mutio nonsense mike nkemera kubi buriya karanyica ariko mukanye nawe urabimbwiye numva ntabwo bikeka urabimbwiye biranije wamuvugishije se ariko uyivugiraho ntaganye itabishye wanamwandikira ariko cyangwa ukamuhaka link arahita ampamagara nta kibazo okay mbere y'uko rero dutangira space dufite uburyo dutangira reka nze kugira ngo udufashe ntabwo nabona shimuze space yawe
space mbere yuko tuyitangira tugiye kwitangira muri ubu buryo mfite ukuntu ahangaha nyine tugiye gukora nubwo ahangaha wisanga ariko tugiye gukora cyane nk'ibisanzwe ndahiro fungura mike yawe Valenti papi ndahiro unmute your mic unmute your nonsense okay ndahiro ndashaka kugira ngo space y'amateka ikozwe n'icyamamare ndashaka kugira ngo uyi presente cyangwa uyitangize mu njyana cyangwa mu mpano wahawe twagiye ijambo n'iryawe space igiye kuba kuvugira reka mbanze numve mbere na mbere imigabo n'imigambi y'iyi space nari nayo iyi space nuko Bruce Melody agize gutya kaza kugira byinshi asubizwa ku byo yibazwaho n'abakunzi be batuye impande zose z'isi no ku byo yibazwaho n'abanzi nta banzi ntabwo ari inyeshyamba twagiye fata ijambo fatiraho fungura space kibisanzwe ni space ntamenye uko yatangijwe gusigiye hostingo na Bruce Melody kunshuro ye ya mbere kimwe mu bibazo ashobora kuza kubazwa n'abakurikiye ine space harimo ibijyanye n'indezo atabajijwe harimo kuba atarapimishije ADN akitirirwa umwana ibijyanye na album y'abagiye kumurika manuye nakumanuye amanaye ugaru ko bigenda uwa warutangiye nabe niyo mpamvu mbatagwaye karita ya RMC so kugira ntukaje kupfubye impano uziko iriya mpano ntabwo ari uko bigenda papi ntabwo ari uko bigenda ntabwo turangana ntabwo turahangaha hari indirimbo nka Soweto dufitiye amatsiko hari ibintu byinshi ntabwo wari kuzana ibitambo bya ntabwo wari kuza ugahera kwa Emmy garuka usaba imbabazi ariko ntongere guhera kwa Emmy ibingibi niyo mpamvu itangaza nakuri itagiraho ritera imbere ntabwo ari guhera kwa Emmy turi kumwe na Bruce Melody hano papi kubera ko ndi ubwo niga mu ijambo nyine nibwa bwisanzura bwitangaza komeza ariko mu bintu ibyo ntashatse wabyumvishe komeza ubukandagiye ku munwa ariko oya nawe ukandagiyeho twagiye papi Okay, ni network yimbi. So Melody. Papi uranyumva? Okay, Melody, twishimiye kuba turi kumwe nawe muri space kandi twakira ariko ni wowe wadutumiye twakire. Melody uranyumva? Twakaze Kigali. Melody agiye kuri telefone uko biri kose. Buru elemente akaba agize atyo arampamagaye araberewe okay elemente nahagera ubwo turamuzamura Melody tuki atarahagera dufite ibibazo byinshi cyane abantu bafite ibibazo abantu bamanitse amaboko bafite ibibazo ari benshi wabaha ijambo bakambaza babe bare ehe nibihangane gato Melody ubwo tuvuye mu gitaramo mbere yuko ntanga ijambo kamaze nkubaza ibibazo nka bibiri bitatu umanze ubisubize ubundi dufatireho Melody ugira gutya wiyikoreza umutwaro ntazi ukuntu uzatura hari ibintu byananiye abatubanjirije kuva turi mu muziki ababanjiye imiziki Melody mu magambo yawe uratura uravuga ngo niwe uzagira umuziki nyarwanda international ntago ariko nababeshyaga iri jambo nikanzemo Melody uyu muziki abantu baza bose bakagenda bakagarukira nzira washingiye ku kivuga ku muziki uzabwira international urumva utarikoreye imitwaro iremereye ukayishyira ku mutwe ukazabazwa ibi bintu cyambere ibyo bintu bimfitiye akamaro kurusha mwe nzabikorera gute ko ndi umuhanzi uri umuhanzi kuba international bimfitiye umumaro cyane kubera ko ari umuhanzi no kuzamura urwe ngaho ndakumanura sorry urumva kuba international bimfitiye umumaro mwinshi cyane kurusha kubikorera abandi bahanzi cyangwa no kubikorera igihugu muri rusange kubera ko ni ukwandika izina ryanjye no kurihesha agaciro n'amafaranga menshi kuba international so mukanshyigikira mugatuma ibyo bintu bikunda kubera ko maze kwiga byinshi niyo mpamvu ngenda cyane maze no kumenya byinshi
ariko aracyari urugendo runini rwo kugenda ndacyarwana nabyo rero kandi niteguye kubikora nimutamfasha kubikora muzamfashe kubiserebura Melodine twakumenye ku muntu cyangwa nk'umuntu nk'uko byari biri kuri kira kizikora wambaye mu ijosi ahantu tuvuye ndabona n'ubu ngubu cyambaye ku bantu batazi ikiziriko ni amashanete mu mvugo z'abakire cyangwa z'abasirimu Melody urabona kwanditse w'umunyakazi twakumenye ku muntu cyangwa wakunze nje ntemera ko baje kuzamura umuziki nyarwanda bitewe na Karomba sorry Shondo Roketa ndabari okay space ntabwo ari yanyu imyaka ibiri ijambo munyakazi twakumenyereye nka munyakazi uduhereza song by song tuzari kwambura cyangwa wahisemo gufata iyi nzira nge mbona ikwerekeza mu kuzima kuko gukora indirimbo imwe mu mwaka ntabwo tubizi kuri munyakazi ibi bintu mu byukuri abonye ari amahitamo mazima kurusha ukuntu wakoraga mbere uduhereza indirimbo umunsi ku wundi nari kugusubiza nkubajije ako kubera ko numva ko utabifiteho ubumenyi bwinshi reka ngusubize bisanzwe angaho harimo kunkasa buriya oya ntabwo harimo kugukasa kubera ko nase urabizi wowe waririmbye iyi ubundi uyu mubwiye ko utabifiteho ubumenyi by'ubuhanzi ntabyo ucuranga iyi indirimbo ngendirimba dieze ni ijwi ryaje rihagarariye base komeza harya dieze n'urwego cyangwa ni akanyenyeri noneho elementi naguhaye mike nibigukundira ukande huse nk'uzamuka ariko se kakanyigeze ikigali wazamuka bikabimenya okay uze kuzamuka bakomeza bro ero ya elementi n'umuntu w'umusirimu ukora indirimbo buri ibi bintu by'ikoranabuhanga arabisobanukiwe urumva icyo navuga haruguru rero nuko akazi kose kadasakuza n'ubu ngubu mba ndi mu kandi kazi hari utuzi ushobora gukora nk'umuhanzi tukaba tuzamenyekana ariko twasohotse na ziriya ndirimbo mwumvaga ntabwo zabaga zarazikozwe hari umwanya biba byafashe kugira ngo ibyo bintu bibe yego rero kuba ndetse gusohora indirimbo nuko hari impamvu kandi ikomeye kubera ko nk'ubu ndi gukorana na Universal ndi no gukorana na Disney Music ndi kwiga ku bundi buryo umuntu ashobora gukora umuziki bwa byari inyungu kurusha ibyo nakoraga kubera ko nyuma yo gukora ibyo byose uvuze nakoze abanyarwanda nk'abahindirimbo buri munsi buri gihe byari byiza byari biryoshye ariko hari ahantu hari bagenzi banjye babikoze kandi bakagera ahantu bakabastaka ntibaharenge icyo rero nicyo nifuza kurwana nacyo njyewe nkarenga aho hantu simbe ndi umuhanzi waho indirimbo buri munsi ariko bitabyara umusaruro ushobora kukuvana mu gihugu wenda ugasohoka mu muhanzi uri international hari ibindi byinshi rero umuhanzi asabwa gukora mu gihe atarasohora indirimbo kugira ngo igihe azasohora indirimbo izabe iri ku rwego rushobora kumvikana ku isi yose nyine kandi neza biri professional ibyo rero nibyo ndi gukora urakoze cyane Melody mu minsi ishize wari wagiye mu gihe waratumiwe wagiye nk'umutumirwa cyangwa nk'umuntu wari ufite wari special guest muri Rwanda Day aho wagombaga gutanga cyangwa gutanga ikiganiro imbere y'urubyiruko cyangwa imbere y'imbaga ari kwikiye Rwanda Day which was successful byita imbwirwaruhame kugimenya ko ndi kabira canga imbwirwaruhame which was successful ngiye narishimye ariko noneho tuza gutungurwa twumvishe Bruce Melody avuze ati ubu turi kuvugana mfitanye imikoranire na Hollywood abantu batirekada mwabyumvishe nabi yavuze bongo hutu abandi ndiyo muri Nigeria turavuga atirekareka ntabwo ariko bimeze Melody nibyo ufitanye imikoranire na Hollywood tuzi yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yego ni imikoranire iki ko bakora amafilime buri hasi ari amafilime nta miziki ujya wumva turashize indirimbo zawe zigiye zisohoka mu mafilime oya ndi gushaka kukubwira yuko ati nyine umuziki ni ubuzima bwa buri munsi ntago icya kabiri kandi Hollywood buriya ntabwo ikora miziki gusa bafite n'amastudio akora imiziki bafite na lebo nini cyane uje muri kuri Instagram yabo bafite Hollywood Records urayibona Hollywood Records
Okay. Urabibona byose bireta bisobanuka. All right. Ha ngaha wa mugabo kutari budukire. Melody biravugwa cyangwa bihwihwiswa ko wibye umugisha. Harya ninde muri Bibiliya wabikoze gutyo? Wabikoze wa mupagani Yakobo yagize gutya. Yakobo. Ubu ngubu bivuze ngo uravanga tukwateje izina rya Yakobo. Kuko wibye umugisha. Ibindi bize kubuko wibye umugisha Melody iri jambo no bwami wande ntabwo mvuga uwaba wibye ariko biravugwa ko byabaye ariko ya hari ibyo jambo baburyumvise cyangwa no bwambere ubyumvise ntabwo byigeze bibo ubundi umuntu nzi witwa mugisha ni element element utekereza nabi element ndamugarukaho mukanya element element Elementi niyo babanje kunshinja kwiburebye. Baravuga bati wibye umu producer ukura muri studio. Melody, mbabarire ngiye kuza hangaha kandi uze kugira kandi ngize amahirwe reka maze ikibazo kuko dufite n'abantu benshi bafite ibyinshi baza kukubaza ariko nibutse abantu ko comment ziri open you can pass your message right there tukaza kuyisoma. Melody, biravugwa ko reka tube turetse kujya kwa Elementi. Elementi we, Elementi ndaza kumwibariza arahari bivugwa ko ubu turi kuvugana Melody wafashe uwo bita Prince Keys uyu musore wa ni Keys whatever ndategereza uri kumwumva muze kunyihanganira dore no mukanya kuri Instagram maze kunshyura ngo kumvuga nkujunditse nta kundi ahanga ndacha bugufi kuko ndi wawe ariko bivugwa ko mwarimwe muvanye muri country record ukamwiba reka byite kumwiba ariko mugakoresha imbaraga n'ubwenge bwinshi aho ugereye muri America ngo musigiye mufite IQ iri hejuru bikaba ngombwa ko mumukorera studio yiruhande ngo ayitirwe kandi studio bivugwa ko ari yawe ariko ukayihereza uriya mwana kugira ngo bitewe n'amasezerano yari afite na label yari arimo bikagirangira uriya mwana agiye gukora ibyo bintu nibyo arimo akantu ko kumpasa uvuga ko kera ntatekereza waratekerezaga ariko buriya urumba turakuru bira bintu navuze hari haruguru nyine ko uvuga nkujunditse na warubikomojeho n'umufana no kuri nari mbonya byanditse nguvuga nkujunditse ntozi ndavuga ndireka mfe kubisoma nta kibazo ariko ubyo bankorera byose gerageza usubize n'ikibazo nkubaje nibyo uramuproducer nyuma yo kwiba element nawe mwamwirye reka rero ubrikankire akadomo ku bintu bya production n'aba producer njyewe ndi umuhanzi ukunda studio buriya igihe kinini cyanjye cy'ubuhanzi nkimara muri studio breakthrough ya LA ari hano araza kubibwirira indirimbo ya mbere yakoze ikintu cyatumye abantu babona izina element bwa mbere ni indirimbo yanjye yitwa hands up ni njye muhanzi wamugiriye icyizere turakorana element aramenyekana Keys indirimbo ya mbere yakoze ni indirimbo yanjye yitwa Funga Macho ayikorera muri studio ya Dani Nanone country yagiye guhiringa Keys kubera ko namuvumbuye kubera ko namumenye nkanamwe expose none subwo umuntu neretse abafana banje umuntu nahaye umwanya wanje ni nanjye wasubira inyuma nkajya kumwiba urumva bimaking a sense ntabwo rero ntabwo ariko bimeze kuko sinshobora ngiye kwiba umu producer kuko ngiye gushinga studio ntibiri mu nyungu zanjye ziri mu nyungu z'umu producer buriya ntabwo ariko akazi kanjye ahubwo no gukorana n'aba producer bashobora kumpa impano zabo bakankorera indirimbo nziza kandi zigakundwa nta kindi mpacaga kuri producer babarumbwire ubwo rero nk'icyo kintu cyo kuvuga ngo nibyo umuntu n'ubundi umuntu bamwiba bate ya mwana avuze ngo nibyo umukire niho kibazo kiri narakumvise narakwiyumviye uvuga ngo nibyo ngo nibyo umuhanzi ngagari gute ntabwo numvise icyo kintu gisubiremo umungagari gute ngo nibyo coach Gaheri the Ben ibyo ndoroketa cyangwa karomba ari umwe mu bakene dufite ntimuzongere kumbwira ko ari umukire kuko niba ari umukire niwe ubizanye uzamanze umubwire niba muvuga ko ari umukire amanze 2500 yambuye abana ibyo byo tubivona ngo nshaka kujyayo
ariko ibyo byarabaye amakuru avuga ko niyo mpamvu navuze ngo ibyo umugisha w'umuntu ibi bintu by'uko wagambaniye umuhanzi mugenzi wawe akava muri Amerika akisanga muri Tanzania Bruce Melody ukagira gutya ukamusanga Tanzania ukamugambanira n'ibihangano bitarasohoka bikarangira projet ze zipfuye ugafata umugisha w'undi mwana aya masaka bari wowe uri kuyigaraguramo uravuga biki ndakumenyesha yuko rero iyo umuntu mutabashije gukorana bidasobanuye n'ubundi se n'abantu bashakanye bara divorce bishatse ntago kuba abantu batabashije kumvikana bisobanuye ko ukurikiyeho agomba kubiryozwa urumva hari imikoranire yabo ntazi ntanashaka no kwinjiramo itarabashije kugenda neza umuntu aramamagara arambwira se twakorana ntamwe nitwakorana n'ubwa mbere nari mubonye nuko didi yagenze rero kuba hari bitaragenze neza ahubwo ubwo nibyo wazasubiramo ukajya kubireba ukamenya ibyari byo ni ukuvuga ngo wowe wahamagawe nk'umuntu ufite ibikorwa ukora bakunze imikorere yawe baraguhamagara ibyo abandi bakoranye ntabyo uzi ibyo ntanubwo mba nshaka kubimenya kubera ko nta kintu nabikoresha nta kintu na kimwe nabimaze uwo twavuga ko yavuye i Kigali ari kuri mission uwo ni producer Made Beat ari kuri mission yawe iyo kujya kurambagiza umukire yasanga umukire afatika mu leta murundura uriya muntu mukamuvana mu muhana ntabwo ariko kuri tamikoranye umuhanzi yaba nawe ariko uwo muhanzi nawe yaba atarigeze nyine yigaragaza kugira ngo abatajegajega kuko ntago wambwira gukorana n'umuntu business iri kugenda neza ngo haza abandi bantu ku ruhande babyivangemo okay ntago ariko mbibara ntago mbibona gutyo nta n'impamvu yabyo rwose kubera ko n'ubundi nari umuhanzi ufatika kandi unakora icyo navuga ko coach yaje kongeraho ubwo ni bimwe mu bitari bihari kandi nanjye wenda igihe gishobora kugera ntitubashe gukomeza gukorana ariko ibyo ngibyo ntibyatuma ntamuha agaciro cyangwa se nta value ibyo twakoranye n'ibyo twagiranyeho mu gihe twakoranaga njyewe numva ko ubundi bintu byagombye kujya bigenda Melody The Ben Medi ubafata gute muri industry cyangwa muzika nyarwanda abahanzi bakuru ni ba grand frère ndabubaha kandi bafite impano kandi urabubaha gute chapeau ndangiza kugira ngo mpereze abandi ijambo Melody umaze igihe dufite inyota kugiye kuduha igihangano cyangwa ugiye kutugezaho ibihangano ubu turi kuvugana hari indirimbo yakomeje guca ibikuba ariko hakazamo ya magambo atajya ava mu mihanda arimo negative ariko ntaza gushyiramo bivugwa ko irandirimbo yatwaye akayabo kugeza naho uwiyita umukirenge ntemera ko ari umukirenge bitantunguye iyo ndirimbo yagutwaye akayabo k'amafaranga uraza kutubwira impamvu utayishyize mu kinyarwanda niba ikinyarwanda gifite amagambo make kujya ku buryo ujya gutira izina ry'indirimbo kandi isanzwe iriho kuko tuzamo indirimbo zitwa Soweto utubwire impamvu iriya ndirimbo wayise ririya zina biratangaje kundi rwanda birababaje uraza kudusobanurira utayise izina ry'ikinyarwanda ariko n'uburenganzira bwe nk'umuhanzi niba arashaka kuyigurisha ku masoko yo hanze hanyuma utubwire impamvu y'indirimbo shondoroke yananiwe kuyishyura ku buryo wageze naho uretse gato kugeza naho amakuru avugwa ntahagazeho naho wafashe imodoka igeze mu gihugu Barabas ukayitangamo ingwate kugira ngo indirimbo isohoke ijambo ni ryawe utubazo mugirana wowe na coach Gaheri ntago nshaka natwo kutwivangamo ariko ubanza dukomeye ubanza ari ibintu bitoroshye indirimbo rero nakomeje gusobanura ibintu ariko ndikumva hari ibintu biri udashaka kumva iyo ndi gusobanurira abantu badashaka kumva nifashisha ingero uzi abantu bitwa ba Claude na ba Eric uhagaze nko muri Mateus ugahamagara ngo koro wareba ukuntu abantu bakwita bari benshi babiri benshi nuvuga ngo uhuza izina nta kintu kimwe bitwaye kuko ntago bituma Claude ari mukuru aba muto ntabwo bituma uwo ari muto aba mukuru so kuba izi ndirimbo yanjye yitwa Soweto niko art imeze nyine niko biri nta kintu nabihinduraho niko imeze niko yitwa kandi buriya nyine indirimbo iraza
ukayishyiraho ikazakora akazi kayo nta kibazo gikomeye cyane ngewe mu kuba mbona indirimbo yanjye yahuza izina n'indirimbo y'undi muhanzi ariko nta nubwo ari Soweto y'ahantu indirimbo yanjye ubundi ni Soweto ariko iriho ya Oyo muri Nigeria ubwo rero nta muri muretse kwijajinga no kwitekerezaho byinshi mutarayumva icyakabiri cyo ku rurimi ntabwo ari indirimbo ya mbere nkoze y'icyongereza nakoze indirimbo nyinshi kandi n'indirimbo mfite yarebwe cyane kurusha izindi yitwa Katerina yari iri mu cyongereza n'igiswahili rero ntekereza ko nabyo biri ngombwa mu ndirimbo dukora dukeneye kugerageza no gukora mu ndimi z'amahanga kugira ngo tworohereze abo banyamahanga nabo kuba bakwiyumvamo umuziki wacu niyo mpamvu byorohera abandi bahanzi nyine nk'ubu nagiye muri New York barambwira ngo ntabwo bashobora gukina indirimbo itari icyongereza uretse indirimbo z'abalatino nizo nyine zigenda zikabafata zikaba nini cyane n'ucungana za calm down n'izindi ndirimbo zose nyinshi zavuye muri Afurika kuri ubu zigenda zikabikora nuko abantu baba bashobora kumenya ngo uyu muntu ari kuririmba iki ubwo rero ntabwo nibaza ko byagombye kuba ikibazo ahubwo byagombye kuba igisubizo niba mfite albumu ifite indirimbo 16 imwe mu ndirimbo ziriho cyangwa ebyiri cyangwa eshatu zikaba ari ururimi rw'amahanga either ikinyarwanda igifaransa cyangwa icyongereza nibaza ko ari ukugerageza kwagura isoko okay melody ndabizi uvuye mu rugendo ushobora kubona ni wijwi twumvisha wamaje kwisegura ku ijwi rya Saraya ariko mbere y'uko nza ku kibazo gihite kinsunikira kujya kwa Element ndashaka kugira ngo duheho akapera kuri iyo ndirimbo ariko ye niba ntacyo bigutwaye duheho akapera twumvishe indirimbo Soweto cyangwa numva ngo ntabwo ari Soweto dukubitemo niba uri impande ya akapera simbiza ahantu ariko hereza abakunzi hano basoma bitwumva nkunda kudakunda coach Gaeli ariko yarambwiye ngo sinkajye mvuga Soweto ngo njye mvuga Sowero ngiye kuvuga coach Gaeli basuye ukoresha shondo roketa cyangwa karomba iyi ndirimbo rero ngiye kuyicuranga ntaheruka gucuranga uza kumva ndusha piano byimenyere ntago ndi buhakane abandusha ndabyemeye cyane cyane ko ina ari aho ngaho ye ni imbere ya piano wabivumbuye goko okay I can never do my own, cause I only hear from this pain. I can never do it on my own, cause I only hear from this pain. So way, so way, so way, so way, though I must follow you wherever you go. So way, so way, so Soweto, I must follow you wherever you go. Sibyo ku muntu wewe. Wow, thank you so much. Ibingibi sinzi impamvu umuntu mwirirwa na Shondo Roketa mbere y'ukumva imiririmbire cyangwa umuntu usorijwe nkawe by'umwihariko cyangwa biri professional nkawe yakabaye yarafashe umwanya ejo bundi agafata indirimbo yakunzwe n'abantu benshi akayica izuba riva. Umubwire ngo turamwamaganye ntazongere kuririmba indirimbo z'abahanzi kuko ntabwo zikuririmba. So ndaje nguhe nimero ze ujye umukubita utume utu voice note. Ukiri aho ngaho Melody. Mu rugendo rwawe rwa muzika ngiye gusoza wihangane ariko tuba tugushonje mu rugendo rwa muzika Melody hari umuntu wagufasha akaboko kugira ngo ugere aho ugeze aho uyu munsi hari abantu benshi bamfashije kandi bose ndabububahira benshi cyane nararanganyije amaso hano ndi kubona Element ni umuntu twakoranye cyane ndi kubona Ndahiro Valence Papi yabaye umunyamakuru ndi kubona Rumaga buriya Rumaga ni umwanditsi w'indirimbo za Kasa Mutwe dore na Party Copy abo bose bagiye bamfasha ariko noneho by'umwihariko hari abo bagiye bamfasha ibintu ntari kwishoboza niyo nza kuba mfite amafaranga ibyo byarabaye ariko noneho hari n'abamfashije iby'ubushobozi umuntu mutavukana mutagira n'icyo mupfana gusa akakureba agakunda impano yawe akadesida kuyemvestisamo harimo muri abo ngabo harimo Richard wo muri Super Level harimo Jado ku isibo twarakoranye buriya nubwo narangizanya n'abantu njyewe sinjya nihenura cyangwa ngo mbi
ndabizi ko nyine bibaho nyine ups and down nyine mukabana mukagira ibyo mupfa ariko ibyo ntibitesha agaciro cyangwa se bikamanura ibikorwa umuntu yararakoze rero ndabubaha sana abantu bose bamfashije media ari kandi ndanabashimira rimwe na rimwe njya mbinyuza no mu maririmbo abantu bumvise bado bado mwana byumvise oh wow so aha icyo kintu kinsunikiye kuki niba mwarafashijwe cyangwa naho harabagufasha akaboko mwebwe kinsunikira kuri elementi ufite ibibazo nk'ibya nyina wabizuru kubera iki nawe arahita afungura mike ku kibazo numara kukinsubiza nawe arahita afatiraho elementi naje nkwakire melodi ni ukubera iki namufite abagiye babafata akaboko bakabakurura mwebwe mwagiye mufata akaboko mwafashe akaboko k'umwana twabonye ufite impano ntimugafate ngo mugafate mugakomeze mu muzamure nk'uko babazamuye mukagafata hari ukuntu mu cyaro twajyaga kurya wakora mu isafuriya bakagufata bakamaze bakakubita intoki bakavanamo ibyo kurya birimo bakazikubita bakagusunikira nk'iriya ibi nibyo mwakoreye umwana bita Rozkana mu bihangano mufite mu buhanga mufite mu mazina mufite byari bikwiye ko mufata mwabaye nka Dawidi ubwo yamburaga umusirikare umugore yaragiye ku rugamba mu ndirimbo mufite n'ibihangano mufite mugafata bamwita Uriya urabona utarabaye nka Dawidi na Uriya kubona ufata indirimbo fude toi mukayifata mukayambura umwana waruje mukayimushimuta aya masaha tuvugana akaba abafana mu ndirimbo yanditse afatanije na Niyo Bosco ntimunamushyire mu bantu banditse iyo ndirimbo mwarangiza uriya mwana akaba ari umufana nkatwe hano ariwe nyiri igihangano ibi bintu murabivugaho iki ko bavuga ko mwayimwambuye kandi yaje abagana ngo mufate ukuboko haruguru nigeze kuvuga ko ibi bintu nyine abantu benshi batabasha kubyumva uko biri nawe ntagushyiramo ariko niyo mpamvu turi hano kugira ngo wenda n'utarabashije kugenda byumva abyumve nonaha ntago ntekereza ko iriya ndirimbo ya Rozkana kuba twaragiyemo byayitesheje agaciro ahubwo byayongereye agaciro kuko Rozkana yari afite izindi ndirimbo nyinshi kandi indirimbo ni ya elementi ntabwo ari iya Rozkana ni iya elementi kuko imwanditseho ariko ntabwo ari iye uzi ko ibyo bintu nyine utabasha kubigaragaza komeza kandi ngiye mfite fagiti zose zigaragaza ko indirimbo ari iya elementi bireka tuge no kwatinda nta kibazo Rozkana kuririmbana nanjye na elementi ni ukumuha ukuboko kugira ngo abafana bacu bamubone bamwiyumvemo bamwamuhaye ukuboko mu mwambure ibyo azanye oya umuziki rero si ukukora niyo mpamvu ubona nko gukorera indirimbo na Shaggy bishobora gutuma ntumirwa muri Good Morning America iriya ndirimbo se ko nari narayikoranye njyenyine kuki ntagiye muri Good Morning America nyijyanye ni ukuvuga ngo iyo ukoranye n'umuhanzi mukuru izina ryawe riragaragara uragaragara abantu bakakumenya bakamenya uri muntu ki ukora ibiki ibyo rero nibyo twakoreye Rozkana kandi umuziki ntago ari vuba vuba ntago umuntu atera imbere mu munota umwe oya bisaba umwanya Rozkana aracyari muto afite igihe cyo gukora afite byinshi byo gukora kandi afite indirimbo nyinshi nziza zigiye gukomeza gusohoka rero mwe kumushyira mu bantu bahuye n'ibibazo byinshi kubera yuko nta bibazo arahura nabyo kandi ari mu maboko meza ubwo igihe cyonyine nicyo cyabisobanura ndagushimiye Melody ugishubije neza uranyemerera mbagira ikintu mbaza cyangwa nakire elementi uraho murakomeye ndashimiye Imana wowe nishimiye kuba turi kumwe nawe ndahonyere nk'ibisanzwe nishimiye kuba turi kumwe ahangaha ufite byinshi sinvuga ntabwo turi urukiko ngo turagushinja ariko dufite byinshi bifite biti abantu baba kuri platform batajya kuzindi bashaka kumenya ni na byiza ko mba muhuye n'abafana elementi ufite ibintu byinshi cyane turahera muri sale kuri iyi ndirimbo ubwo urahita ufatira aho itubwire indirimbo tuzi ko ari iya Rozkana twabonye archive ko yanditswe yego barumaga baje bandika muri iyo ndirimbo uyandikamo Bruce Melody yandikamo ariko twumva cyangwa uwo bita nani uyu mwana uyu musore Niyo Bosco aribyo bintu byababaje abantu benshi ko mutigeze mubona credit ntabwo arakeneye umushahara cyangwa umwishyura ibihembo bindi ariko nk'umuntu wagize uruhare mu kwandika iriya ndirimbo mukamukuramo ntimumushyiremo hanyuma umwana waje ukugana nk'umuproducer wowe wari ufite izina rikomeye Rozkana bikarangira iyo ndirimbo uyihinduye iyawe
muze gushyiraho umucyo kuko indirimbo wayihinduye iyawe niwe wayikunze kubera iki utayigiye muri iyo ndirimbo niba atarafite n'ubushobozi bwo kuyikora wenda mukazamucaginga cyangwa indirimbo ikajya kuri platform zanyu cyangwa kikitwa igihangano cyanyu ariko kikitirirwa uriya mwana byagenze gute kugira ngo iriya ndirimbo uyigire iyawe kandi yazanywe na Roscana subiza kuri icyo kintu Sante sana kuri icyo kibazo abayidaye bakunda kuyimbaza cyane ariko sinzi umuntu wabwiye ko indirimbo yari ya Roscan sinzi umuntu ahantu byaturutse ariko indirimbo ni yanjye ntabwo ari ya Roscan na nubwo bari isaha ngo mbivuge ibintu byinshi ariko indirimbo ni yanjye ntabwo ari ya Roscan no kuba arimo hariya nuko njyewe nari nashatse kubona afakorana n'umuntu indirimbo hazamura umuntu from nowhere nanjye akaba ari itafari nshyize ku muziki w'umuntu cyangwa kuri kariyeri y'umuntu ntabwo indirimbo ari ya Roscana ni ya Element L urakoze cyane ibi ngibi ubwo nta yindi ikomeye mfite yamuryamyeho reka twemere ko ariko kuri ubwo ngubwo nyine iminsi izatubwira kuko impamvu ariko kuri ni uko ari njye byivugiye none ya kubivuga ariko ibikorwa so kubivuga so reka tubyakire tunabyemere Element urashinjwa kuba umuhemu intashima ngiye gusoza Melody ihangane urashinjwa kuba umuhemu n'intashima umuntu wavuga ko wagufasha akaboko kuvana kuri zero scratch wanaguhaye n'izina Element uwo ni nobuja cyangwa aya masaha ikintu ndashaka ngo ibi bintu bishyireho umucyo kuba ushobora kujya mu iterambere ukava muri kiriya ukajya mu yindi n'uburenganzira bwawe ntabwo yari so nta nubwo yakubijyaye n'umwana atisanye muri studio ukagenda undi cyangwa uwari bose wawe cyangwa uwagufashe kuba uwo uri we wabigizemo uruhare kuko ni wowe wigize uri we ariko wabigizemo uruhare cyangwa uwagufashe muri urwo rugendo rwawe ukagenda utamusezeye yagiye gushyingura umuvandimwe we Element aho ngaho tuve mu bya business aho ngaho harimo ubumuntu wabitewe n'iki cya mbere nimba ari nubyo wababwiye ibyo bintu ntabwo nabanze ko ateye gutyo nubyo nzi ntabwo ateye gutyo nimba ari wavuze ibyo bintu ndamugaye cyane ntabwo yabivuze wavuye muri country record usezeye cyane rwose ugenda unyuzwe usezeye nta kibazo gihari njyewe narasezeye nk'umukozi nyine cyane cyane ko ntabwo namufataga nka boss wanjye cyane yari mukuru wanjye so mukuru wawe rero nawe niba ufite mukuru wawe ni ukuvuga ngo ikintu cyose urakimusangiza muraganira ukamubwira ukamuganiriza kuki mu kugenda uwo wafataga nka mukuru wawe utagiye nk'imfura ukagenda umwibye wamwibye icyo bise afrogako ndetse nawe mwibye ni producer n'umuhanzi hari ibyo twita umutungo w'ubwenge uwo mutungo w'ubwenge ni uwanjye kuko ni njyewe ukora ntabwo ari uw'umuntu nimba utekereza ushingiye kuki wita uwawe ikintu kiba icy'umuntu cyangwa igihangano kiba icy'umuntu bimeze bite cyangwa bigenze bite ahubwo ikindi kintu kugira ngo tutajya mu bintu byinshi ubungubu uzi umuntu wazanye amapiano uramuzi wa muntu we ko nkubajije afrogako kandi banza usubize ahubwo afrogako DJ Mafia so rero njye mba nawe yizanye I don't care nanabimwubahira sibyo njyewe nubaha umuntu uzafata icyo gitekerezo akagikora abantu bakagikunda ibyo nibyo ndi gutrayinga gukora nimba yari nawe yizanye ni byiza cyane turabimushimiye sibyo ariko umuntu tuzubaha ntabwo tuzuba nanjye ntayikoze neza abantu ntibayikunde nta gaciro byaba bifite rero kuvuga ngo ninjye wazanye afrogako nose murashaka ko dushyiraho monima ngo ni uyu wazanye ibi ivuga ngo
uyifitiye ibyangombwa iyo tuvuze ibyangombwa nuko icyo gihangano kiba kiri muri RDB waracyandikishije first of all afuga ko nago ariyo No, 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 no. Kuko ni inyungu z'abanyarwanda ntago ari za element. Okay. Yeah. Element. Urakoze cyane ya flow ko tuyitwise igihe ibindi bizakurikira. Ntago nzi uko bizarangira ngo bizakurikira. Ariko tukirimo Buriya injyana twese turishimye tubonye umuntu mushyashya mu muziki wa gakondo. Kubera ko ari umuziki w'abanyarwanda iyo tubonye hadutse umuhanzi nka Rutijoel twese turishima ntago studio ibereyeho kuyihanganira no kubikora cyane niko kubiha agaciro naho ufite ibyangombwa byayo nta kintu azabimaza kubera yuko abantu bakora afrobeat ntago babanza gusorera fera kuti wahimbye afrobeat ari n'ibintu tujyamo ngiye nkumva twarasaze ubwo narwo numva ni mpamvu kuki twisanze aha hantu Element rero afite indirimbo ya Frogako ariko njye Frogako nayikoze mbere nuko ntayivuze nanjye nari kuba ndi mu rugamba rukomeye cyane rwo kuko azana ni gakondo Element rero afite indirimbo yitwa Mirele ni indirimbo nayo ya Frogako ni indirimbo nziza byahatari amaze no kugera ku ma digital platforms abyivugire ndikumva ashaka kuharenga atayivuze oya niyo naringiye kugeraho imyaka ufite ko nde utangiye kwiyandarika uzafatanya kurera no gukora no guteza izina rya imbere ritarageraho rigera rizakunda tugize gutya biravugwa ko wateye umukobwa w'umuraperinda ibingibi biba ejo tugize gutya tukubonye mu Bwongereza uri kugura imyenda y'umwana wabwiye n'icyo kwa watenda y'umukobwa ko twakonye kugura imyana kuri kugura imyenda y'uruhinja y'umukobwa none se ari umuntu abwiye ko nabyaye Banyarwanda iyo bagiye kuryihakana baravuga ngo uwanga ubugabo agarama habona murebe kuri dashboard hejuru abantu dusanzwe dukoresha platform Mwanga mazungu habona element ibindi turi kureba no hejuru kuri iyo video si yawe sa nkureba nko hejuru ya Bruce Melody gatoya tugarukeho mbere yuko tuza kuri Mirele ngira ikintu mbwira kuri ayo mashusho ibi ni ibiki ihangane gato ihangane gato mpakanya nkaka video keza kawe uri guhaho twenda twuruhinja ele ibingibi ni ibiki wagira ikintu dusobanurira ko twashobewe turavuga se uyu mwana kwabyaye n'abakiri umwana ibi ni iki njyewe mfite n'amahirwe naba nabyaye ibi dusobanurire tuve mu rujijo njye rero ntabwo mbese najya gusobanura video nafashe bisanzwe ndi kugura ibi mfite inshuti z'abantu babyaye ibivugwa ko waba warateye papa naya papa cute ngiye kubiseka rero nicyo bakunda mufite ukuntu mujya muducabiranya abantu ntibababaze ibibazo biri seri hari umuhanzi ku izina ry'imana bamwita okama papa cute papa cute umwana okama yitwa cute okay mure ako ni kaga ko ni kamera ya ibingi bintu anga biratubabaza nani element ibyo kugufata ubabazwa n'ubusa nawe ubabazwa nuko twishimye oya mukomeze mwishime nta kibazo ariko ndabaza element kuba shondoroketa cyangwa karomba yaragufashe akaza akakwicaza umwaka urenga umeze nk'imfungwa ukorera Bruce Melody abahanzi bandi batakubona ibi bintu byo kujya muri 155 studio ya ibihangano by'umunyarwanda wari warabitegu mwambura birimo uyu mugabo ndi kureba hasi bita Mike ushobora ari kudashobotse bagafata ibihangano percentage z'abakazimwambura bakaziha uyu mugabo akisanga ari gukora mu mirima y'inkeri mu Bwongereza n'ejo bundi mugeze yo ntimunamusuhuze bitewe n'ibimwamukoreye uwo ni medibit ubu yarwaye depression agira gukererwa kongeresha abantu imitwe ibi bintu ubona byari bikwiye ko ushobora kugenda bakagufungira muri studio kudakorera abandi bantu indirimbo ako nje sinzi umuntu nyine ugenda akavuga ko mfungiranye kandi nta kibazo nge navuze nge mfite
no rika nta nta jewe nta prison iri muri 155 usoma usoma bibiliya aya ngire nta guru wawe ngo wigenge ntabwo uri izina ele cyangwa element ntabwo uri wawe ngo wigenge niyo mpamvu ari hawe n'abantu muri industry uru wacu tugufiteho uburenganzira kurusha n'umuryango wawe kuri ele abakunzi b'umuziki n'ibihangano tugufiteho uburenganzira tunagukunda kurusha n'abantu biwanyu batakunda umuziki so iyo tubo nanye ndabakunda ahanga hari ko sindeka kugushimira ku makuru mfite abantu batigeze bamenya nakurikiye reka nze manze mbahinda bomere yuko mpereza abantu ijambo amakuru avuga ko umuhanzi Christopher ibi bintu narabikurikiye ndabyumva sinzi ariko se nibyo byano melody ntumanure so ibivugwa ko wagize gutyo ukagenda ukafata agasashe nk'ukuntu twabikoraga muri covid ukajya gushaka umuhanzi bita Christopher Muneza ukagenda ukajya kumushaka iyo yarari ukaza ukavuga ati ihangane we gukugaruke bibaho ibyo bintu byabaye uragenda muragenda murahenda henda muragarura arongera areguka of course ntabwo Christopher twakoranye amazi minsi atari gukora ariko yaranganye nyine nk'abandi bahanzi bose bangana tugakorana nshyiramo imbaraga nanjye kuko numvaga kuko nje nakuze mufana ari Bruce ari ba social media katirwe ni mwana wa Rwanda ari ba Meddy bakunze utufana wo ese rega nje nakuze mba zari n'inzozi zanjye gukorana na sibyo so rero ntago nari kwihangana kubona umuntu nakuze mfana atari gukora cyane nyine kandi mfite ubushobozi bw'uko hari ikintu namara muri kariyeri ye. So that's why rero Christopher yaranganye ariko kubwa amahirwe ko buriya muri studio imiziki kugira ngo ukore n'umuntu ikintu gikunde bisaba no kuba feelings zanyu zahuye before uko music ni feelings mbere y'ibindi byose. So imana bigenza neza tugira chemistry nziza turakorana nyine bigenda neza. So das ni kuko nguko bimeze ariko abanyarwanda nyine baragenda habanje kuzamo feelings. Yes. Cyane rwose. Anyway, uti wabanje wafanaga Bruce Melody, wafanaga Muneza Christopher na ba Meddy n'abandi. Element. Mu muco nyarwanda tugira ikintu bita bavuga ngo nta mwana utunga inka isakiriho. Inka bari zase. Kangaruke ku ndirimbo Mirere. Ugiye gusohorera hamwe cyangwa ugiye gusohora mu gihe uwo wafanaga cyangwa ufana n'abagiye gusohora indirimbo at the same time. Ugiye kuba nka wamwana ugiye gutunga inka isakiriho ubona ibi bintu bizakunda kubuye gusohora indirimbo Mirere kandi hari indirimbo Soweto itegerejwe n'imbaga itari y'abanyarwanda gusa n'isi yose reka mbivuge uko ibi bintu urabona iyi ndirimbo yawe Mirere itazagenda kama Mirere hanyuma gira ikintu bitubwira abantu bahita bagenda wa manura suka sigarana ndangani kuri Instagram y'abantu igihumbi bahita bagenda kubera no kubera nje element alizi hanyuma noneho tusubira waririmbye ihe se wowe uri Mirere no se wowe kandi uko dushwana mikanira ubukije kinyarwanda utaru waragize mu mashuri abantu ndarangije melody wihangane ndarangije reka nza bitubwireho ariko nawe bitubwireho ubona ibintu bizakunda guha mugiye gusohora indirimbo hamwe mwese muri studio ngiye kambanze reka mbanze elahita kuri wabukoze ariko tushobora kugira ngo duhe element kabarenze nk'umuhanzi muzi nk'umu producer ibintu byo kuririmba ukuntu yabyishoyemo ntabwo azamera nka yago komeza urumva story indirimbo twembi ni ikimenyetso cy'uko playlist y'umuziki w'u Rwanda iri kwaguka kubera ko nta muntu umva indirimbo imwe umunsi wose rero sinzi impamvu abantu bahita babibonamo ibibazo ni byiza cyane kuba twese twasohora indirimbo ahubwo iyaba n'abandi bahanze bose bari bahise basohora kugira ngo indirimbo zikomeze ziyongere playlist yacu ibe nini imiziki y'u Rwanda nibwo igenda ikagera kure iyo dufite indirimbo nyinshi ntago si ukubifata nk'aho abantu bagiye kubihanganira muhoya nawe uri kubivuga wowe Godfather uzajya ukuramo imwe ushyiremo iyindi niko bigenda nta muntu wumva indirimbo imwe ubuzima bwose rero nuko updatinga playlist yanyu nibifata ngo muyobye wenda n'abantu batabifiteho batazi ibijyanye n'umuziki wenda batekereze ko abahanzi basohoye indirimbo baba bagiye gushwana hoya ntabwo ariko bimeze melody mbere y'uko uyu mutura duha kapera nawe akagira icyo abivugaho
ibihuha iyo turahanga hamuze kubyihangana ntimubyita amatiku turavuga ibivugwa ibivugwa ko we na element mubanye bya kinyarwanda ariyo mpamvu agiye muri Kenya akaza gukurikira mutari kumwe ko mubanye bya kinyarwanda bya bindi by'umurenzaho n'impamvu mukiri kuri muri studio imwe kugeza ya masaha ari uko shondoroketa kire binyunguze shondoroketa ngiye ntemera ko hari n'inyungu z'umuziki kinyarwanda reba ni inyunguze kuko uri hano nakasa mutwe ibi bintu byaba ari byo we na element mubanye mute hari indirimbo ya King James ivuga ngo abafitanye ibibazo mu bikemure ibibazo byawe na gayere rwose mu bidukureho turabirambiwe turabihaze mujye mubivugira ku ruhande icya kabiri tubana kinyarwanda suragira ngo tubane kigande cyangwa ki Japan kinyarwanda kubera turi abanyarwanda Eleni Petit Frere ariko ni n'umu producer n'umuhanga ni umuntu ukeneye n'abahanzi benshi hari giye gahunda zacu zidahuka kubera ko ngira ibitaramo byanjye ngira media twaza ngira byinshi byanjye nyine ariko nawe muri gahunda zagira byinshi none se nari kujyana LA nko muri America jugumira gakorwa nande komeza numvaga araho twajya tukabirebera kubera ko LA ni umu producer kandi akorera abahanzi bose urakoze cyane my brother icyo akeneye ni umwanya kuko ari bye kandi nagira plan ize nyine ntashobora kwivangamo kuko ni umuntu mukuru okay element utubwira kuri mirere ugira gutya indege ingorofa ihinduka indege wisanga mu Bwongereza uvuye ku kibuye nagaruki mu ngarure element melody uyu mwana muri mu ndege mujya mu Bwongereza ari ubwa mbere yicaye mu kirere yari yifasha ate oya yari yaragiye agenda oya nayo bizirandege tuzita niho gutinya kugenda muri za taxi z'inyamirambo ntabwo ari nka kujya muri Kampala coach gusa urukumva kuba yarajyaga Nairobi agiye muri za twegerane bihwanye no gufata urugendo rw'amasaha 8 none siyo mukuko ari umukuko iyo ugiye muri Kampala coach uhita uhinduka ibintu wenda by'ikirere wabonye mwana kubwiye ko element atari umuhanzi wabonye mwana kubwiye ko element atari umuhanzi ko ari umuproducer amubwiye gukora akapera ahisa ahunga aragenda ibi ngibi nibyo mbabwira azanyira nka ntuza nibyo nababwiraga so tukiraho ngo reka dufate ijambo duhereze abantu ijambo ukaburebye n'ahazaza n'ukuntu bizagenda n'ukuntu azarangira ngo azarangira nka ntuza ngo azamira nka yago ariko murasetsa uranerekwa reka nkubaze umuntu melody mbere yuko mpereza abantu ijambo ndabona Oswakim sinzi niba umuzi Oswakim you're welcome turamufite hano dufite Wilson dufite Semuhungu amasaha ubarizwa mu mujyi wa Kigali n'abandi barahari nshimira abantu bahageze reka nshimira abantu bari hasi Maitre Kizito nakubonye WhatsApp ngo niwe umunyamategeko wanyu yaje hano kwandika ibiza kugira icyaha ngo niwe umunyamategeko wo muri ntuza big up my brother yaje kwandika kugira ngo mutaza gukora ikosa Melody yaje kuri space azana n'umunyamategeko we ariko nanjye ndi kumwe n'umunyamategeko wanjye Claudine barakubeshye dore nando ari hano nando ni manager wa Juno ni umuntu jene twakoranye igihe kinini sana shout out Melody hari ibintu byabaye ngo mbabarire kuza ntabwo mbabarire kugira ibintu bikeneye ko tubivugaho hano turi kumwe n'abantu uze kumbabarira ntabwo hano turi kumwe n'abantu batandukanye ndabona hari minzego ndabona za boutique zitari boutique zimeze ukundi kuntu buri iyo bonye mu kigananga harimo umuntu nka minister ndishimye avuga Melody yavuze nze minister so nubwo turi mu bintu bya showbiz by'imiziki ibintu bya yabazi whatever Melody hamaze ubwo se wowe bayi